Ndagusuhuje wowe nteze amatwi reka uyu mwanya twongere tugushimire yuko tugize amahirwe yo kongera kwiga ijambo ry'Imana nk'uko bisanzwe rero uyu munsi turiga ingingo iteganijwe mu ngingo tuzabasha kwiga mu cyumweru cyose nk'uko ejo twabitangiye tubivuga icyigisho rero cy'uyu munsi ni cyo kiza cyane reka nkibakumbuze kuko kirongera kutwigisha cyane ibigendanye n'imibereho ya Yesu ubwo yari hano ku isi ari kumwe n'abigishwa be ndetse ari kumwe n'abayobozi mu by'idini ibyo bintu rero iyo tubyiga natwe bibasha kudufasha mu gihe cyacu gisa nk'iki ngiki reka rero muri uyu mwanya mbere yuko dutangira nsabe kugira ngo buri muntu wese ukudukurikiye abashe kurushaho kujya agendana natwe ku byigisho bya buri munsi. Ibyo rero birajyana n'uko muri gahunda ziringanije icyiciro cyose gitambutse kugira ngo umenye igikurikiraho ni byiza kuba warebye n'ikibanje. Ntabwo ari ibyigisho bimara umwanya munini, ni ibyigisho bimara umwanya mutoya. Reka kandi nsabe abantu bagomba cyangwa se babona ubu butumwa bakabona ko ari ingenzi bajya babitubwira ndetse no kubusangiza abandi kugira ngo twese hamwe dufatanye kwiga Bibiliya. Reka rero uyu mwanya tunezezwe n'uko tugeze mu gihe nk'iki ngiki tugiye kongera kwiga ijambo ry'Imana twongera gusabira buri muntu wese abafite intege nkeya, abafite uburwayi, abafite ibibazo bitandukanye byo mu buzima ngo Uwiteka akomeze kubahira. Reka dusenge. Mana nziza, Mana ikomeye, turagushimiye cyane. Tugushimiye ko udukunda kandi ukaduhozaho umutima ndetse n'urukundo rwawe tukarubona muri byinshi, izina ryawe nirihimbazwe. Tugiye kwiga ijambo ryawe rero, turasabye kugira ngo Umwuka wera aze abane natwe, amagambo tugiye kwigira hamwe adutere imbaraga zo gukunda no gukorera, maze ugiye kwiha tuzagusanganira tujye mu izina ryawe Yesu. Amen. Yego, nk'uko nari mbibabwiye rero tugiye kwiga icyigisho cy'uyu munsi ku itariki enye Kanama. Ni icyigisho gifite umutwe uvuga ngo imigenzo y'abantu n'amategeko y'Imana. Imigenzo y'abantu n'amategeko y'Imana. Turibanda cyane muri Mariko igice cya karindwi umurongo wa mbere kugera cumi na gatatu. Tukaba tugiye no kuhasoma, ariko mu gihe tugiye kuhasoma hakaba hari ikibazo kibaza ngo ni ukuhe kuri kuvugwa aha ngaha, ni ukuhe kuri kuvugwa aha ngaha muri Mariko igice cya karindwi. Nk'uko tumaze kubibona igice cya karindwi umurongo wa mbere turagera kwa cumi na gatatu. Mu gihe tugiye kuhasoma ikibazo kirabaza ngo ni ukuhe kuri kuvugwa aha ngaha, iri somo tugiye gusoma ni ukuhe kuri guhari. Umurongo wa mbere kugera cumi na gatatu, Yesu ahinyura inyigisho y'Abafarisayo. Reka tujyane dusome. Abafarisayo n'abanditsi bamwe bavuye i Yerusalemu bateranira aho ari, babona abigishwa be bamwe barisha ibyo kurya byabo intoki zihumanye, bisobanurwa ngo zitajabitse mu mazi. Kuko Abafarisayo n'Abayuda bose bataryaga batabanje kujabika intoki mu mazi ngo zibe zihumanuwe, bakurikije imigenzo ya ba sekuruza. Ku murongo wa kane, kandi iyo babaga bavuye mu iguriro ntibaryaga batabanje kwiyibiza mu mazi ngo babe bahumanutse. Hariho n'ibindi byinshi bategetswe na basekuruza babo kubiziririza, nko kujabika ibikombe n'inzabya n'inkono z'imiringa. Abafarisayo n'abanditsi baramubaza bati, ni iki gituma abigishwa bawe bataziririza imigenzo ya basekuruza bagapfa kurisha ibyo kurya intoki zihumanye? Arabasubiza ati, Yesaya yahanuye ibyanyu neza mwandyarya mwe, nk'uko byanditswe ngo ubu bwoko bunshimisha iminwa yabo ariko imitima yabo indi kure, bansengera ubusa kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu. Itegeko ry'Imana murirekere gukomeza imigenzo y'abantu, murirekera gukomeza imigenzo y'abantu. Kandi ati, musuzugura neza itegeko ry'Imana ngo muziririze imigenzo yanyu, kuko Mose yavuze ati, wubahe so na nyoko, kandi
atuzatuka se cyangwa nyina bamwice. Murongo wa 11, nyamara mwebweho muravuga muti umuntu nabwira se cyangwa nyina ati icyo najyaga kugufashisha ni korban, bisobanurwa ngo ituro ry'Imana, mutakimukundiye kugifashisha se cyangwa nyina. Nuko ijambo ry'Imana mukarihindura ubusa kugira ngo mukomeze imigenzo yanyu yababayemo akarande, kandi hariho n'ibindi byinshi mukora nk'ibyo. Amagambo akakaye, amagambo atoroshye nk'uko mubibona, amagambo atuma twongera gutekereza cyane. Urumva ntabwo ikiganiro cy'abaye ahangaha n'abayobozi b'idini abanditsi n'abafarisayo ntabwo cyari cyoroshye, ntabwo cyoroshye pe. Hari imigenzo abantu bagira, abantu nabo bari bafite imigenzo igiye itandukanye, ngira ngo ni hari n'ikibazo gikomeye cyane. Imigenzo yatumaga hari ibintu nyine batwara mu ubwo buryo bw'imigenzo yabo, ariko badashobora no gusobanura wenda impamvu babikora gutyo. Niyo mpamvu ahangaha muri kino kigisho batubwira gusoma isomo ngo twumve imigenzo y'abantu n'amategeko y'Imana, ngo nukwiye kuri kuvugwa ahangaha, hari ukuri kuvugwa hano. Ndagira ngo rero buri muntu wese ukurikiye kino kigisho nyine aze kureba ukuri kuri ahangaha. Kuri guhari ni uko abantu bafite imigenzo bagenderaho badashobora no gusobanukirwa impamvu yayo, ariko noneho ikindi ni uko Yesu yeruye akagaragaza yuko ibyo bita ukuri, ibyo bita ko bagenderamo mu by'ukuri nta gaciro bifite, kuko ari ibintu by'amategeko y'abantu bidafite naho bihuriye no kwizera bari bafite. Reka rero dusome amagambo aboneka ahangaha muri iki kigisho kugira ngo twihute. Ushobora kwibaza ku bana bize iri somo mu ishuri ryo ku isabato bagataha babwira ba nyina ko batagomba gukaraba intoki mbere yo kurya kubera ko Yesu ariko yavuze. Nyamara iyo nkuru ntabwo ivuga ibijyanye n'isuku. Abantu benshi niko bashobora kubitekereza, kuba barakarabaga kugira ngo bahumanuke. Tekereza rero iri somo abana baryize bagiye gusenga bataha bakabwira iwabo ko ibintu bijyanye n'isuku atari gukaraba bitari ngombwa, cyaba ari ikibazo. Ntabwo inkuru ahangaha ishaka kuvuga ibijyanye n'isuku, ahubwo mu gihe cya Yesu abantu benshi bo muri icyo gihugu bari bitaye cyane ku kuziririza umuhango basigiwe na basekuruza wo gukaraba intoki mu buryo bwo kwiyeza. Muri icyo gihe cyo hagati y'ibiragano byombi, isezerano rya cyane n'isezerano rishya, igitekerezo cyo gukaraba intoki kugira ngo umuntu abatunganye cyageraga no ku bantu bagiseseka. Ndetse nubwo ayo mabwiriza ku ikubitiro yari yarahawe abatambyi mu isezerano rya kera bonyine, niyo mpamvu yatumye abayobozi b'idini binubira ibyakozwe n'abigishwa ba Yesu. Ngira ngo nk'uko twabibonye, aba bantu abayobozi b'idini abanditsi n'abafarisayo bararakaye cyane babonye uburyo abigishwa ba Yesu bo bariye batabanje kujabika intoki. Umugabane wa kabiri w'igisubizo cya Yesu wifashisha amagambo y'umuhanuzi Yesaya, umwami Yesu yavuze ku itegeko ry'Imana ryo kubaha ababyeyi kuva 20 umurongo wa 12. Ni ukuvuga kubitaho mu gihe cy'izabukuru, aho bihabanye n'umugenzo w'idini uvuga ko umuntu ashobora kugira icyo aha Imana, impano cyangwa korubani, cyangwa akaba yagikoresha ubwe ariko akanga kugifashisha ababyeyi be bageze mu zabukuru bagikeneye. Umuntu ashobora rero kwibaza ku muntu ushobora kubwira umubyeyi wati data icyo nari kugufashisha ni ituro ryagenewe Imana naritanze mu rusengero. Aha rero murumva ko bikomeye. Ahangaha tuhumve neza, Yesu mwiri somo urisomye ntabwo rita ryumvikana, kuko yanavuze n'amagambo akakaye wubahe so na nyoko, ngira ngo ryagarutsemo hariya. Ariko hano icyo yashaka kuvuga ni uko abantu batagomba kwitwaza Imana mu gihe ari inshingano bafite bagombye gukora, bakitwaza Imana ko ariyo yazibabujije. Iyo ni imyumvire itari yo. Aha rero uyu mugenzo bari bafite yarabahaye ingero ko kubaha se na ba nyina, base na ba nyina bigendanye no gufasha ababyeyi babo bageze mu zabukuru kuko babakeneye. Aha rero nk'uko tubibona
hari igihe tujya tugenza itwazo zigiye zitandukanye bitewe n'imigenzo tuba dufite. Akaba ari nayo mpamvu muri uyu mugoroba nongera gusaba buri muntu wese kugira ngo azirikane ukuri nk'uko kuri uko Yesu abivuga, tutagendeye ku migenzo ahubwo tugendeye ku gaciro k'ibyo tugomba gukora. Uburyo nk'ubwo nibwo Yesu yagaragaje ko budakwiye kwihanganirwa. Bashyize imigenzo y'abantu imbere bayirutisha iby'ijambo ry'Imana rivuga, kandi ukoze ibyo abakoze icyaha. Ngira ngo nicyo kibazo cyari cyihariye. Bari bafashe imigenzo abariyo bakuririza, bafashe imigenzo barayikuririza, bakaba ari cyo kintu bakubitisha abantu. Ariko mu by'ukuri wakwinjira mu mibereho yabo ya buri munsi ugasanga ni ikibazo gikomeye. Ni abapagani, ni abantu badafite aho bashingiye, ni abantu badafatika, ni abantu bakora amafuti nk'uko n'ubundi bayakoraga. Ikiro cyari ikibazo cyanahangayikishije Yesu cyane, kimuhangayikisha kuko nyine bigaragara ko aba bantu bari baramaze kubatwa nyine n'imigenzo bari barimo. Ngira ngo rero hari ikibazo hano babaza, ariko mbere ko tugira ku kibazo hari icyo bavuga aha ngaha. None se igisubizo ku kibazo cyabajijwe n'abafarisayo cyabaye ikihe? Igisubizo Yesu yatanze kigaragaza yuko atabonaga impamvu bakomeza gutsimbarara ku gusukura intoki, bavuga ko bihuje n'ubushake bw'Imana. Ngira ngo hano nyine bagize impungenge, byaranababaje cyane. Ukurikije uko baganirije Yesu bigaragaza ko bari bagize agahinda, bati kubera iki aba bantu batabasha kujabika? Ese ubu ntibari gusuzugura itegeko ry'Imana? Aha rero Yesu yabasubije neza, abasubiza neza, atabaha igisubizo neza kigaragaza ko nta mpamvu yari ihari yo gukomeza gutsimbarara gusukura intoki, bavuga ko ari ubushake bw'Imana. Ahubwo yashyigikiye mu buryo bweruye ko amategeko y'Imana adasimbuzwa imigenzo yashyizweho n'abantu. Ngira ngo rero aya ni amagambo Yesu yaravuze kandi akomeye, n'amagambo yaravuze kandi agaragaza yuko yarebaga kure abantu bari barabaswe n'imigenzo ya hafi aho ngaho yo kwikunda no kwireba n'uko bakayikubitisha abandi. Ibyo rero byari akaga gakomeye. Hano batuhaye gusoma amwe mu masomo adufasha kurushaho gusobanukirwa neza yuko amategeko y'Imana atajya asimbuzwa n'imigenzo iyo ari yo yose. Imigenzo kwa dufite, yaba ari aho dusengera, yaba ari imigenzo tugereyo mu rugo, nta na rimwe amategeko y'Imana ajya asimbura iyi migenzo. Ngira ngo iyi migenzo ntahita abara imigenzo iba mu gushyingira, imigenzo iba mu gushyingura, imigenzo iba mu kwakiriza abana. Hari imigenzo myinshi abantu bashingiraho, umuntu ukumva nakubwiye ngo niba ubigenje gutya ntubikora utya rwose urahurana n'akaga. Hari abavuga ati ni umwaku witeye. Ngira ngo ni ikibazo gikomeye cyane. Hari ibintu byinshi by'imigenzo abantu kugeza n'uyu mwanya bakigenderaho bumva yuko bifite agaciro kuri bo, nyamara ntabwo ariko bimeze. Ahubwo tugomba kuzirikana icyo Yesu yavugaga muri Mariko igice cya mbere umurongo wa 44. Hari icyo Yesu avuga, Mariko igice cya mbere umurongo wa 44, reka tuharebe. 44 hari amagambo avuga ngo aturamenye ntugire ubwo ubibwira, ahubwo ugende wiyereke umutambyi uture n'ituro ryo kwihumanura nk'uko Mose yabitegetse, kugira ngo bibabere ikimenyetso cyo kubahamiriza yuko ukize. Aha iri somo riratwereka yuko hari imihango nyine bari bafite bagenderagaho. Uyu muntu wari umubembe yarakize, Yesu amusaba yuko agomba kugenda akagaragara imbere y'abayobozi. Bivuga ngo rero abayobozi, umuntu wabaga adakoze imigenzo nk'iyi ngiyi bamufataga nk'umuntu utuzuye, bamufataga nk'umuntu utazi ibyo arimo. Badusabye no gusoma muri Mariko igice cya 7 umurongo wa 10 na 11. Mariko 7 10 11, naho twumve 10 11 haravuga ngo
kuko Mose yavuze ati wubahe so na nyoko kandi ati uzatoka se cyangwa nyina bamwice. Nyamara mwigwaho muravuga muti umuntu nabwira se cyangwa nyina ati icyo najyaga kugufashisha ni korubani isobanura ngo ituro ry'Imana. Ngira ngo twa tumaze kubivugaho aha Yesu yabaconaguza gareka byiteka ro kubaconaguza abereka yuko hari ibintu bashyiraga imbere bitari ngombwa. Suko bitari ngombwa ariko babashaka kwitiranya n'ibindi. Aha Yesu rero yarabakeburaga ahubwira ko niba Mose yaravuze ngo ubahe so na nyoko twebwe tukatwashyira imbere ikintu runaka twagumye gufashisha ababyeyi bacu ngo ni korubani risobanurwa ngo ituro ry'Imana, icyo gihe tuba turi mu kaga, tuba twibeshye. Badubwiye n'undi gusoma muri Mariko igice cya 10 umurongo wa 3 kugera uwa 8. Reka naho tuwasome Mariko igice cya 10. Mariko igice cya 10 umurongo wa 3 kugera 8. 10 3 kugera uwa 8. Haravuga ngo nawe arabaza ati Mose yabategetse iki? Baramusubiza bati Mose yemeye ko umuntu yandika urwandiko rwo kumusenda ngo abone uko amwirukana. Yesu arabwira ati icyatumye abandikira iryo tegeko nuko imitima yanyu yari inangiwe. Ariko uhereye mu itangiriro ryo kurema Imana yaremye abantu umugabo n'umugore. Nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata, bombi bakaba umubiri umwe, bigatuma baba batakiri babiri ahubwo baba babaye umubiri umwe. Ahangaha murumva yuko hari amategeko ya Mose babashaka kugenderaho, ariko hari n'amategeko atajya ahinduka amategeko y'Imana. Badusabye n'ubundi gusoma mu gice cya 12 cya Mariko ku murongo wa 26. Turasimbuka tujye ku wa 29 kugera kuri 31. Aha naho arongera kudufasha gusobanukirwa neza n'uburyo abayobozi b'idini ba kiriya gihe bari barabaswe n'imigenzo. 26 aravuga ngo mbese ibyerekeye kukuzuka kw'abapfuye ntimwari mwasoma mu gitabo cya Mose uko Imana yavuganye nawe iri muri cya gihugu iti ni njye Imana ya Aburahamu n'Imana ya Isaka n'Imana ya Yakobo? 29 Yesu aramusubiza ati iry'imbere niri ngo umva Isirayeli, Uwiteka Imana yacu niwe mwami wenyine. Nuko rero ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose. Ibya kabiri ngiri ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda, nta rindi tegeko rirusha ayo gukomera. Ngira ngo uyu mwanya turarushaho gusobanukirwa neza n'icyo Yesu yavugaga ahangaha. Yesu yagaragazaga ko uko twaba turiho kose dukeneye guha agaciro amategeko y'Imana. Dukeneye kumva neza icyo Imana idushakaho. Dukeneye kumva neza umumaro dufitiye bagenzi bacu. Niyo mpamvu muri gice cya 12 26 ndetse na 29 Yesu yongeye kugaruka noneho ku bijyanye no gukunda gukunda Imana ndetse no gukunda bagenzi bacu. Ngira ngo niyo kintu gikomeye tugomba kwitaho. Mbese aho tukaba dufite imigenzo ibangamira ishyirwa mu bikorwa by'amahame agenga amategeko y'Imana, n'ibihari ni iyihe? Ni ikibazo dusorejeho ngira ngo buri wese agishakire igisubizo. Sinzi niba nanga mujya mwumva munyuzwe iyo mubona amahame cyangwa se imigenzo runaka ikorwa nta buryo ibangamye. Ngira ngo icyo kibazo wabazaga, hari igihe twaba dufite imigenzo ibangamira ishyirwa mu bikorwa by'amahame agenga amategeko y'Imana. Nibihari mwaza kuyandika muri comment kugira ngo tuzayiganireho. Ariko ikibazo hano tugarukaho ni iki ngiki, cy'uko imigenzo y'abantu ntabwo igisimbura amategeko y'Imana. Mose koko hari yari yarababwiye, ariko ntabwo kiragiye cyari cyo kwitwaza ngo Mose yatubwiye gutya, ahubwo bagombye kureba igikenewe ako kanya. Ngira ngo ni nawe mpamvu Yesu yabagaye cyane. Abantu benshi dukunda kuba abantu b'abanyedini, ugasanga umuntu ntiyikoraho, ugasanga umuntu hari ukuntu yitwara, ugasanga mbega hari ukuntu nyine wagira ngo hari urundi rwego ariho
n'imyumvire runaka. Ntabwo ari byiza hano bisaba ko ducisha bugufi tukumva bagenzi bacu, tukumva ababyeyi bacu, tukumva uruhande tutarimo nabwo tukarwumva, kugira ngo tugire uwo mugisha wo kubasha guhagarara nk'uko Yesu yahagaze igihe akiri hano ku isi. Reka rero muri uyu mugoroba mbashimire yuko mwabashije gukurikira ibijyanye na kino cyigisho cyavugaga imigenzo y'abantu n'amategeko y'Imana. Dusobanukiwe neza yuko abafarisayo babaga cyangwa se abayobozi b'idini babaga batsikamiye cyane ku migenzo, badashobora kubona bagenzi babo cyangwa se abandi bantu babagana, ahubwo birirwa bajora bareba akantu katagenze neza. Reka rero dusaba Imana kugira ngo natwe iturinde kuba twashyiriye imigenzo iyo ari yo yose. Ndabizi ko imigenzo iba ihari, hari imigenzo y'umuco, hari imigenzo amadini agira, niba umuntu atakoze gutya ibyo ntabwo ari byo kamara, ahubwo ikiri kamara ni uguha agaciro amategeko y'Imana. Reka muri uyu mugoroba rero dushime Imana ko ikoma iturinze, kandi tukaba tubashije kumva icyigisho, kandi nsaba kugira ngo n'ubundi abacyumva cyangwa se abakiri gukurikirana ibintu by'igisho ntabwo ari byiza gusiba, ahubwo ni ugufatiraho kugira ngo kuko ikisho kimwe kinagihamagaye ikindi. Reka rero dusabe Uwiteka Imana akomeze kuturinda, adukomeze mu ijambo rye, maze turusheho gusobanukirwa n'icyo twifuriza. Nibyo ngusabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Dusenge. Uri Imana nziza kandi Imana ikomeye, tugushimiye ko duhaye umwanya nk'uyu nguyu tugiye kumva, tumaze kumva ijambo ryawe. Turagushimiye yuko wigaragaje, ukaba uri Imana wajya wigaragaza mu mateka yagiye abaho mu gihe cyawe gihana no ku isi. Nuko rero turagusabye kugira ngo uyu mwanya uduhe mwami kukumva nk'Imana yacu, kandi uduhe kurushaho kwerekana yuko hari icyo wifuza kuri twebwe, tukava mu migenzo y'ibya kera ahubwo tukaza mu kuri nk'uko kuri koko, maze ibyo dukora bikabasha guhabwa umugisha. Nawe turakwinginze dufashe rero ngo aho abakurambere bacu baguye twe kuhagwa, ahubwo tube mu murongo twifurizaho, reka ubuntu n'amahoro bikomeze kubana natwe. Nibyo dusabye mu izina rya Yesu, amen. Ndagushimiye rero ko wabashije kudukurikira, n'ubundi rongeye kukurarika mu cyigisho kizakurikiraho, kugira ngo Uwiteka azabane natwe kandi akomeze kutwungura ibidufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi. Nibyo rero nkomeza kugusaba kandi nisabira Imana kugira ngo twese abe ibyo bitubaho, hasigaye mugire amahoro.